abasuje cyane bakunze bayago tubishore katwizere ko mumeze neza mushe zitandukanye muherereyemo twakoze urugendo twerekeza ku gisozi tugiye gusura Sky2 abagahe ndabizi neza ko mu mukumbuye muri benshi ndabizi neza ko mu mukunda muri benshi uyu munsi rero twari dufite inkuru yuko Sky2 asigaye abana n'umudamu bana nuwo babyaranye wa mwana w'umuhungu rwose twigize kuvugaho twigize no kubereka ku mafoto Sky2 yibutse igikondo aho yabagahe andi twigize kumusura ubu ngubu yibera hano ku gisozi aho yaje kubana n'uwo babyaranye taka tugereyo atuganirize tumenye byinshi ese abayeho ate ese yafashe umwanzuro ryere wo kubana n'uwo babyaranye ese babana nk'umugabo n'umugore cyangwa ni kwa kundi umuntu abavuga atereka ngira uko nigenza ibyo byose urabikurikira kuri YAGO TV show tumaze kugera mu rugo rwabo neza ubu tuvugana hani haruguru y'inzu ya Sky2 niba duha karibu turicara tuganire nabo tumenye byinshi ufite umwana w'umuhungu kiri mutoya byose rero murabisobanukirwa kuri YAGO TV show tumenye ese amagambo yavugwaga n'abantu batandukanye yariyo cyangwa ntabwo yariyo komeza ugumane natwe kuri YAGO TV show mukanya tuba tugeze kuri Sky2 ndetse na madamu we twicare tuganire birambu 2014 nibwo twamenyanye na Sky2 noneho tuza gukundana nyine 2014 turakundanye haza 2014 2015 bigera 2017 tuza kugirana ibibazo nyine turatandukana agenda ukwe nange ngenda ukwanje 2018 nibwo twongeye guhura ariko twahuye kubera ko twaramenyanye Sky2 aza kujya mu bitaro 2015 noneho njya kumureba bibana ngombwa ko mu rwaza nibwo ya presence famille yiwe ko ndi umusheriwe yarakira umwana yaratararangiza ishuri ngira ngo yarakiri muto none arampresenta byabindi by'ababyeyi babonaga ko ari ibintu bisanzwe nyine by'abana ubwo ngubwo urumva nese ninjira mu muryango wabo 2016 njye nabanaga na mubyara wanjye mubyara wanjye tuza kugirana ibibazo tugiranye ibibazo kubera Sky2 ntago yamushakaga yambwaga ati uriya se uriya nakabwa turanakina zakumarira tireka ngushakira umuntu ufite gahunda uzagira ikina kumarira ariko njye kuko namukundaga kuko yanyeretse urukundo anyereka umuryango niyo umuntu wari unyeretse umuryango kuko muri ibyo bihe nanjye naribanaga kubera njye nababyeyi ngira cyadutandukanyije ni amagambo we baramubwiye we turatandukana ntabwo ari njye namwanze niwe wakwanze ehuvuga ngo hari ibyo bamuvugagaho wowe ntumwange ariko wowe bagize icyo ibyo bamukubwiraho arakwanga yaranyanze aragenda muri uko kunyanga kwiwe ntabwo nigeze ntandukana n'umuryango we twaraye dukora urukundo bukiye mu gitondo umwana aravuga ati sheri rwose nari ngukumbuye n'ubundi rwose ibyiza byawe naho nabitereranira ongera rwose mama hirwe yo kongera kuba turi kumwe ndamubwira ati rwose amukobwa nanjye rwose nsanze bari abahungu batarigeze bagukoresha amakosa ongera wihindukira ibyiza ureba mu gituza cya Sky2 You already know my people out there. Yare mkomi ya God Bad Boy Shata Kula Believer Champion Mosa Konkala Furry The Teacher, The Preacher, Conductor, Vibrator Mr. Dreams, The Top Bodies, The Top Connector The True Monster, The True Hustler I live the life I love and I love the life I live Nasuye True Monster again Sky2 Siki Tule Nasuye Madamu we Nasuye Famiye Muriru Sanje Top Shata Sky2 Top Shata Madame Sky2 Top shata doughboy ndakwashire kuri kativisha uraboneza ntago ubuje nyivuga ikinyarwanda ubumba mvuga igitaliyani ubintu byarahindutse basubize mu gitaliyani ubu ugomba ubwo ugomba kunsuza sa nkumbaze mbaze ngo comment star sky2 esto beago Ubwo ngubwo mbajije ngo wabagaye Sky2 nkagusubiza na bagino yago ubwo ni mu gitaliyani tugeze mu gihe cya turi muri 2021 ubu bya 2020 mu bihano sufata twakwinjira mu kiganiro tukavuga ngo Sky2 chichi Jendi sebo. Jendi. Oli stede. Nzendi stede. Yo. Wabiraba. Nzendi nawo mukazi wange. Wamuraba sebo. Mulava. Ati bamwita batya. Bamwita Sandrine. Bamwita Sandrine. Wamuwasa oba. Wawasa.
Sicyoza. Gatine wa muraba. Swagarina. Arina beauty. Omulaba. Genda pora ampola sewe. Genda pora ampola. Wigiri. Twase famiye Sky2. Yeah man. Murabibona ko hano uyu ni madame we niwe babyaranye. Abantu benshi twumvaga minsi yashize mufite amagambo menshi Sky2. Uyu munsi rero twafashe umwanzuro tuvuga tutireka dusura umuryango wa Sky2 tuganire nabo. Sky2 anakonfirime ndetse na madame we akonfirime. Nawe turakwakira kuri abo TV show. Murakoze cyane. Nubwo abiri giye kuri kamera? Cyane rwose. Urumva bimeze bite? Birarenze. Biroroshye cyangwa birakomeye? Oya, ntabwo bikomeye cyane. Hari ababinanirwa, hari abavuga bati kujya kuri kamera bwa mbere, ndabura icyo mvuga ubwoba. Wowe uriyumva gute? Ntabwo byabura ariko nta n'ibirenze. Nta birenze pe. Tugiye kuganira birambuye rero, hari benshi bagiye bavuga kuri Sky2. Ngo abagenyero ngo abari kumwe ngo n'izindi ngo makuberi bagakoresha iyo mvugo ngo andi mashori. Uyu munsi Sky2 muri kumwe mu rugo araza no kubirambura, ariko mbere yuko wenda ngo bazicyo kibazo reka manze niba rize Sky2. Sky2, ubuzima bwo kubana n'umugore n'ubuzima bumera gute? N'ubuzima bumeze neza tu. N'ubuzima bumeze neza, ntazagara, nta bintu by'ikiniki. Akundi nyine wabaga ugafunze urigenyera urumwe kajya kumva nk'amaniga nka saa tanu z'ijoro ngo umusango wari gukongoka ngo utakaramo nguze ngo tube tubitekerezaho ruzuji. Kareka nabya ruzuji ubungubu ubumva gafunze njyewe ndi kumwe na mama yake. Niki imera yimpera ku gihe. Urumva gahunda ari uguhita nshyira ukuguru ku kundi, ubundi nkaba nirebera njye n'agateleviziyo njye mbasha no gushyira ubwenge ku gihe. Ngo uyu ubu niko gahunda ibimeze. Sky2 uretse kuba yambaye umupira munini wa jumper, Sky2 yarabyibushye. Oya, ariko nsa n'ibyo ndya nawe ubibona. Ese ufite umugore sinyirya muri bwa buresitora bw'ubutiyaji? Ibintu by'inzestere kareka. Ubu ni ya mere yatetswe na mama yake 10. Sky2, ubu ngubu umunsi wawe usigaye upanze gute? Umunsi wanjye n'umubana n'umugore, umunsi wawe upanze gute? Umunsi wanjye usigaye upanze fresh. Ubu ngubu nyine iyo nzi ko ndi bujye mu gatigito, ndabyuka mu gitondo, mama yake akamanza no kunshyira n'utuzi no mu kadushe. Dushyushye. Bana koga za rurongora. Kareka. Urumva? Nta bintu nyine bya rurongora cyangwa kwa kundi wabyukaga muri geto mu gitondo ugahita wihumura wikura udutuna mu maso ugahita ushyiramo icyangwa uguruka. Oya, ahita avuga ati oya, nta nubwo bisaba ngo mbimubwire. We ni inshingano ze kubyuka akavuga ati umusirikare wanjye ngomba kumushyira utuzi muri dushe, akabyuka akibrushinga akabanza akamera neza ibintu bijyanye n'akabrebre. Ubwo ndavuga aka breakfast. Yego, aka bleble. Urumva kaba kari tayari. Urumva ubundi muteguro nawe uri hariya. Ubu ntago nyambara udushati tukisha ifoni. Yego. No. Kugapaska. No jamais de tout travail n'importe comment. Urumva ubumba nambara agashati gatenge noneho njyewe nkahita natambuka n'imihanda ngiye mpumura. Bavuga ati dore papa do boy. Iyo uvuye mu rugo niriya jambo akunda kukubwira. Ugiye imihanda gushaka nyine ahita ambwira ati sheri rwose ndagukunda, Imana igufashe mu byo ugiye muhirwe nyine tu. Sandri, ndagira ngo utubwire urugendo rwawe rw'urukundo na Sky2. Mwamenyanye gute? Mwahuje mute kugera naho mubyarana kugera naho noneho umuntu abana uyu munsi? Ugerageze gusamarizinga kuko abantu baba bafite amateka, mufite ibyo mwanyuzemo bibi, mufite ibyo mwanyuzemo byiza, ariko reka turebere hamwe urugendo rwanyu. Muhura bwa mbere mwahuriye he? Urukundo rwanyu rwaje gukura gute? Sky2 duhura bwa mbere twahuriye i Nyamirambo. Twahuriye i Nyamirambo kuri taci, nibwo bwa mbere yarambonye ngira ngo hari umusitu wanjye wakoreragayo nagiye kumureba. Yigaga muri apasi ngira ngo nanjye nigaga i Kanombe kwa haci. 2014 nibwo twamenyanye na Sky2. Noneho tuza gukundana nyine 2014. 2014 turakundanye, haza 2014, 2015, bigera 2019
na karindwi tuza kugirana ibibazo nyine turatandukana agenda ukwe nanjye ngenda ukwanjye 2018 nibwo twongeye guhura ahuko twahuye kubera ko twaramenyanye Sky2 aza kujya mu bitaro 2015 noneho njya kumureba bibana ngombwa ko mu rwaza nibwo ya presence famille yiwe ko ndi umusheriwe yarakira umwana yaratararangiza ishuri ngira ngo yarakiri muto none arampresenta byabindi by'ababyeyi babonaga ko ari ibintu bisanzwe nyine by'abana ubwo ngubwo urumva nase ninjira mu muryango wabo 2016 njye nabanaga na mubyara wanjye mubyara wanjye tuza kugirana ibibazo tugiranye ibibazo kubera Sky2 ntabwo yamushakaga yambwira ati uriya se uriya nakabwa turiya nakina azakumarira tireka ngushakira umuntu ufite gahunda uzagira ikintu akumarira ariko njye kuko namukundaga kuko yanyeretse urukundo anyereka umuryango niyo umuntu wari unyeretse umuryango kuko muri ibyo bihe nanjye naribanaga kubera njye nababyeyi ngira noneho mbona anyeretse umuryango njye numva biranshimisha navuga ati mbonye umuryango mbonye umuryango nkunda noneho ubwo ngubwo uwo mubyara wanjye akavuga ati reka ntago mwakomeza nyatereka ngushakira undi muntu ufite gahunda unanafite n'amafaranga atukunusa reka ntago uriya mwakomezanya ndamubwira ati ntago byashoboka rero ko njye natandukana na Sky2 hari impamvu yabyo ati ntago bishoboka rero nsohokere mu nzu ugende yaranyirukanye anyirukana ntafite ahantu ho kujya ubwo na Sky2 njye nabaye nk'umuretse kuko nahuye n'ibibazo ndavuga ati si ubu ndajya hehe ndabigenzana bigera igihe nyine itangira kuba mu bashuti banjye abo bashuti banjye ati reka ntago hahaguma ndabyibuka twakubitaniye kwa Mutangana ari ninjoro nka saa yine z'ijoro noneho arambwira ati se sandi zisaha uri kujyayo ko nzi kutajya ugenda ijoro bite ntanga kwirirwa mubwira ibibazo nahuye nabyo noneho bigeze nka saa sita z'ijoro dutandukanye n'abashuti banjye twari turi kumwe kwa Mutangana ndavuga ati si ubu wabimubwira ndamuhamagara kuri telefoni ndamubwira ati se Sky2 uri he ambwira ati njyewe ndi mu rugo yabaga iwabo icyo gihe ndamubwira ati rero Sky2 ubungubu ntabwo mfite ahantu njye ati si ubu tubigenze gute si ubu waza mu rugo nari ntaramenyerana n'iwabo cyane bambonaga nka sheri wiwe ntabwo bari bazi ibibazo mfite na nubwo bari bazi ko ndi n'imfubyi noneho ubwo ngubwo arambwira ati reka nze ngushakire umushuti wanjye uba ugiyeyo ubwo uwo mushuti wiwe yari atuye Nyamirambo witwa Kidamu yahise amuhamagara arambwira ati uri inshuti yanjye tumbabarire sandu utagira ikintu umukoraho tumureke aze aryame ati ngiye ejo tuzabiganira Sky2 yacuruzaga mu Biryogo icyo gihe ariko atarafatisha ari aho ngaho nyine noneho ubwo ngubwo hita ntega moto umushuti we wayinyishyuriye njyewe njyayo Sky2 mu gitondo yaje kundeba amaze kundeba ubwo ngubwo nyine araza anshakira ikintu cyo kurya ibiki n'uwo mushuti we ahita avuga ati se sandoka atarabona ahantu ho kujya ati ko nta hantu afite ati ubundi yakigumiye hano noneho wowe ukajya akamara iminsi hano yabona amafaranga yo kujya kwibana akabona kugenda noneho ubwo ngubwo Sky2 aramubwira ati nta kibazo ndahagumye uwo mushuti wa mbere umuntu mwiza sigeze nambwira n'ibintu birebire urabizi iby'abahungu ntabwo yigeze ambwira ati ngo turyamane narahabaye mba mu kindi cyumba nawe aba mu kindi Sky2 yakoze uko ashoboye ahita ashakira amafaranga yo kujya muri shamburete byari 2017 gutyo mpita njya muri iyo shamburete nyibanamo n'undi mwana nyine we yagiye hanze witwa Mutoni tubihayemo Sky2 amfasha ariko umuryango unyitaho nyine ndagenda ndisanzura mba nk'umwana wabo 2017 nibwo twaje kugirana ibibazo kuko abashuti banjye si bamukundaga bahoraga bambwira ati nguriya ntago umuberanye ibintu nka 500 atari ku kucyo utiyubaha ari famiye yanjye nabo ntago bamwiyumvagamo pe bamwambwira ati reka uri ikigoryi cyangwa yarakuruze ufite ikihe kibazo
noneho ubwo ngubwo 2017 nibwo twatandukanye mu kwezi sinibuka neza gusa ariko nibwo twatandukanye turarenga aho ngaho icyabatandukanyije cyaba gifite aho gihuriye n'amagambo wabwirwaga cyangwa ni icyabaye hagati yanyu nawe birashoboka ko wakitubwira cyangwa se ntunakitubwire bitewe nubwo ushaka kuvuga ati nubwire ubwacu turabyemerera oh icyadutandukanyije ni amagambo we baramubwiye we turatandukana ntaga ninge namwanze niwe wakwanze ehe uvuga ngo hari ibyo bamuvugagaho wowe ntumwange ariko wowe bagize icyo ibyo bamukubwiraho arakwanga yaranyanze aragenda muri uko kunyanga kwiwe ntago nigeze ntandukana no muryango narakomeje mba muri wa muryango umushuti y'umwana wabo nabyita ko ari nari yarampaye umuryango wabona abakristo ngende nicarireyo ntanatuze asikataravuga ati ntago byashoboka we yabanaga icyo giye abanaga na gabiro ngo nago byashoboka cyo banaganagara umuhungu ati gutambwa dusanze hano abyanze nge nakomeje urugendo rwanjye ngo maho nabaga nyine komeza ndikodeshereza muri ghetto yego none ubwo ngo 2017 ubwo Sky twaragiye turatandukana namenye ubuzima bwiwe ntaje menye ubwanjye twaje kongera guhura guhura ryari 2018 guhurira he Ivuga ko bwa mbere mwahuriye Nyamirambo bitacu. Kwahuye ngewe mfite ari undi muntu waneta gahundi boyfriend musasa. Turakubinjira mu rundi rukundo rushye. Cyane rwose. Turakubitana dukubitanira kwa Jiriremera ari yansohokanye. Ubwo ni 2018. Yego. Noneho ubwo ngubwo arangije tukubitanye ari kumwe n'undi mushuti wiwe nawo warunzi ko twakundanye witwa kuki. Abaramwanditse wabonye sando. Abarambonye nyine bari basotse bo batashye skato yase yinjiramo imbere ngumana n'uwo mu boyfriend wanjye twari turi kumwe turi gusangira skato yanga kuvaho bawundi nahise mureka twanyina dusangira na skato nibwo nyine twongeye guhura akaba ari bwo nayo gihe ngize amatsiko kumenya boyfriend w'iryo joro byagenze gute yaratashye yari kubuye yaragenda oya none oya yarazi skato n'uwo boyfriend akimbo na wiwe Yahise nahise muta mu bihano za gutandukana ashira nk'igihe cy'umwaka urumva 2017 twaratandukanye twongera guhura 2018 ndi muri move za dangerende no kumutegura ubwo rero iyo kajuga yindi bari bari kumwe uyita ibihano ikimbo nahise nyita mu bihano original umwana nangiye tamutsindira ndamubwira ati baby iwizire shaje ko garukire mu gituza cya Sky tushabe cyamamare urumva urumva nuko hayi hayise hashye Sando nagira ngo dushushanyirize sene zose zabereye muri iryo joro zari sene zimeze gute muri iryo joro kubera ko uwo mu boyfriend wanjye yarasanzwe amuzi kuko twakundaga no gushwana cyane ntama mugira ati wowe nagumeze nka Sky2 Sky taranyubaha umuryango uranyubaha ati wowe unkorera ibintu bitari byiza rero akimubona ntago byamutunguye n'ubundi yaravuze ati n'ubundi barasubirana n'ubundi kurumva rero nago ya wese yigendera yese agenda asiga nabo banza na nta kizere yigirira uzi umuntu wese agenda tindi kwajire twaragumye turasangira wowe na Sky Sky twarakibi wabo byabaye ngombwa ko ntahi wabo eh umuhungu yanyikundiye bebe bamunze nkomeza tubwire Dan ngombwa ko ntahi wabo nyine nibwo twongeye gusubirana Sky2 urumva twese dusubirana 2018 mumera Sky2 ni iki niba ari ibanga urihishe nta kibazo turabikwemereye kuko naga ibintu byose ari ngombwa kubivugira kuri kamera niba atari ibanga niki bakubwiye kuri sando cyatumye umwanga mu 2017 sando se oya 2017 nanubwo ari namaga na sinamenya nyine ukuntu byagenze yego nyine yarafite inshuti ngiyewe mbito nanubwo namwanze kubera nyine iki niki yanze kunyumvira nyine najyaga muganiriza bamwe ati zira inshuti ufite ntago ari nziza urumva kandi ngiyewe ntago nzishaka noneho nkanicarama sometime najyaga nanicara nkamuganiriza n'ibyo nyimubwira ndamubwira ati wowe baby bari abantu bose mwamenyanye ngiyewe nkuzi wowe urumva uri mu nganirizo nturi ibibazo byawe umbwira ngo uri mfubye nta muntu wigeze ugukunda ngiye naragufashe ndagukunda ngo uhe umuryango none wanze gutuza hejuru ya zira nshuti zawe ndamubwira ati none Sky2 ngiyewe nimba ushatse gukunda zira nshuti zawe akaba arizo mugumana
abari zo mugumana Sky2 ngiyewe ndeke menye ibyanjye nawe menye ibyawe kuko ngiyewe nago nari kuba mfasha umuntu nkamwe nkamumuryango yarambwiye ibazo byo akambira ngo ni mfubye ibinibi none naramurwaniye n'ishyaka ibazo umuntu naramufashe ngiye mujyana mushakira geto yo kubamo mane nkajya njya kwihiringa imihanda nkamufasha buri munsi nkora mufasha ubwo subwo we wafata nka time yawe ukirirwa imihanda uri guhiga umuntu uri kumufasha ukavuga ati uyu muntu ni ubwo ari muri geto rika muhigire ngende njye ngira gute ngena nagenda nanamufasha nkomeza kumurwanira ishyaka ukabona abantu bashatse ukabona inshuti ziwe ziri kumunyangisha kandi ngiyewe nari mfite umumaro munini ngiyewe mufitiye mu buzima bwe Nahise mwihorera. Ndamubwira ati none wowe nimba ubona yuko nta kamaro ngufitiye reka mbe nkuretse witekerezeho. Yego. Ubwo nanjye kumureka ntiyigeza natuza nawe. Ewana yafashe igihe kirekire. Ewana akajya akomeza ariko amamagara ariko amamagara. Biza kurangira nyine za 2018 ubwo twahuriraga kwaje ari kumwe n'uwo mu boyfriend wundi. Uretse ko mu boyfriend we nta navuga ko ari boyfriend we boyfriend we se hari ikizima yamumariraga ko yashaka kwirirwa mwirukansa ari ugufata umwana w'umukobwa nk'uyu ngo yamutesha agaciro ari ukwirirwa amwirukansa ubujoro mu bubari bwo na ese nange umujinyo nyica iryo joro ndavuga ati jyewe akugira nkubone muri aka kabari ijoro uri kumwe n'iri ya kana ju fuvaye twite tugende Nahise mukurura mfata umwanzuro ndamubwira ati jyewe nari mfite geto mu rugo mana nari mfite kwa kundi ho mu bafite ngene narubatse mvuma mu rugo ngiyewe imwe basenye yes ubwo mba ndamuzanye iryo joro turataha mfungura urupangu turagenda ndaheza ndavuga ati kiba kibe n'ubundi mu rugo pfa kuba narabwiye karishere wanjye ariko home already bari bazi yuko nje nawe twagize ute nje nawe twashwanye noneho kugira ngo noneho bamubonye mu gitondo bagira ngo ni ibindi bintu nyine tundaheza ndamwihorera ewana nyine tu turaryama buracya mu gitondo turitegura ubwo nyine home ho yarahisangaga nyine banamuzi biza kurangira nyine tu dukomejanyeje ubwo urumva iryo joro twaraye dukora urukundo nawe urabyumva urumva twaraye dukora urukundo Bukeye mu gitondo umwana aravuga ati "Sheri rwose nari ngukumbuye n'ubundi rwose ibyiza byawe naho nabitereranira ongera rwose mamahirwe kongera kuba turi kumwe." Ndamubwira ati "Rwose amukobwa nange rwose nsanze bari abahungu batarigeze bagukoresha amakosa ongera wihindukira ibyiza ureba mu gituza cya Sky2." Urumva? Ubwo rero urumva? Bukeye mu gitondo rero hashize ibisi ubwo hahise hashira ukwezi nyine ahise hashira ukwezi hashize ukwezi yarangije arambwira ati rero wa mwana w'umuhungu rero ati ibyo byose bya bintu bishobora kuba byarabaye byo nshobora kuba ndi hafi yo kuronshinga ka rubumu ndambwiye se wakabyawe none iyo rubumu ni gatiki arambwira ati rubumu rwose igiye kuzaza rwose izakunezeza ubwo nanjye urangije bya bintu byabaye original byabaye original ubwo nanjye ubwo urabiza abatipe uratuzi nyine uburyo abatipe duteye nago duhite dupfa kwakira ibyo bintu nyine ubwo nabanje kumwe karoma na ndambwira ati ngewe si ibyo ngibyo bibaho ndambwira ati ngiye nta nubwo ibyo ngibyo bibaho ngiye nta nubwo mbizi ndambwira ati icyo gihe ntago ari icyari cyo ariko none washize ukundi kwezi ko yakomezaga amagara nahise mubwira ati ngiye none ukuntu bimeze gye yabaga hehe Sky2 icyo gihe amamagara bivuga ko mutari mukiri kumwe ho mu rugo icyo gihe yahise agenda nyine yarari nyagasambu ariko naho nakomezaga kumufasha nyine tu yego yes du aragenda arahaba ariko noneho mu mezi nkangahe nahise muhamagara ndamubwira ufite icyo kibazo arambwira kimeze gutya nyine ndamugarura ndamubwira ati noneho nimba ari uko nguko bimeze igarukire mu rugo ndamufata nyine mujyana mu rugo kurumva nanjye nabushoboze nari mfite nari nyiri imihanda ndi kwikaraga mwana nani kintu mfite nanjye mvuga ati uko bizagenda kose ho mu mafite imvumo uko bizagenda kose baby tuzahabana cyangwa se nanjye nkomeze nihiringe ubwo baby umunsi ambwira ko ari buze ho mu nese mvuga ati ibi bintu bishobora kuba byaba ari agasuzuguro nshakiye umugore mu rugo mu gihe baby ari kwitegura kuronshinga rubumu ntaba agafungiye ho mu urumva No after album noneho ngiyewe nzabasha kwidistinga noneho mbashe no kuba namushya no kumugaragaro ahubwo na album iba album noneho urumva neza album niyo yaje kuvamo dobo no banza umva mapya urumva noneho rero ukura akazi kaje gukorwa noneho ubwo byaraje nyine bikomeza kugenda biza ariko tuvugana ariko nanjye ubwo namutsimbye home yego
mane sinzi bagirwa umuntu bita platine kabisa abantu ubwo ngubwo nyina mezi 9 yarageze nyine umunsi album yari buze nyine ubwo amamagara nka mu gitondo ambwira ati jewe nagiye kwa muganga ariko nyine nkiyumvisha yuko kubera twe tutabura abagabo ntago tujya tumenya mezi ngo umwana angazavuka igihe kiniki burya umugore no kubwira ibintu byose nyine yego amamagara twari turi kwisango njye na platine na TMC bagiye kuronchinga indirimbo twajyanye yego ubwo nibwo mama yake yampamagaye anje arambwira ati atubutuyombana tubutuyombana rwose mbashije kuba album nyishize ku mugaragaro ndavuga ati sibyo bintu nibyo ati bya bintu nibyo ubwo nanjye niko kubwira platine ati wamubyeyiwe rero ati wamusirikare ubu tubivugana muri iyi minota ubu ngo mama yakabashije kubambwiye yuko album igiye hanze ati ubu ngubu abaganga bamaze kuyitaho ati bikibura nuko bangewe na sesikara nkaba nafata imyanzuro yo kuvuga ati album yanjye yitwe gutya eh ubwo izina rya album ninge wagombaga kujya kuritanga abantu ubwo platine yesa nkubita mu gatwikiri jugujugu no kwa muganga narindi kure ya force ya danger ya white sangrif no kuri complete zimyeru urumva kuri duraga white no kuri chenette nkebyiri ewa nakigera kwa muganga abaganga babaye bakimbo navuga ati wa mu baby wabyariye wa ronchinja abamangaha urumva ati byo ryo byose no uyu musirikare urumva nabaye nyicyagera ndi kumwe na platine urumva twari tutaratwika ariko umuteguro nari ndo bitewe na swege mama dobo yarariho bahitaga bavuga ati byo byose icyamamareke bashije kwasesekara narageze abaganga banyakira neza barambwira ati ngwino ubashe kuba wareba abamu yawe abamu yange nyikibona itamvuga ati album yange igomba kwirwa hirwa Sabi Brian akayekeye kuko ari umwana waruvutse muri za 2020 hitamo kubita akayekeye kitwa Dope Boy ubwo Dope Boy ikintu bishatse kuvuga nawe ubwo mbabarubanze ubitekerezaho bigisobanuye oya biranagaragara biragaragara oya nuri kuri wana se dore yazi nubwenge ari kuvuga allo allo kabisa ese ubafite igihe kingana iki ubu ngubu agiye kuzizuza imyaka 2 ku itariki 16 z'ukwa 10 z'ukwa 10 eh ni bwo yasesekaye ku isi eh yagiye 16 z'ukwa 10 eh 16 z'ukwa 10 2019 Dope Boy yes hanyuma amazina kuki wahise umwita ayo mazina ukihagera ukimara kubona ko ari umuhungu eh nyine impamvu nyine nabanje kubiganira na mama yake nyine ndamubaza ati se ubona tuzibaruka iki arambwira ati ibyo byose umuganga yarabimbwiye ko tuzibaruka umuhungu atari ko nago nabiteganya buri kwa muganga ibintu birahindagurika atereka dutegereze nza kugira ikibazo cy'ubukene nyine biraza nyine gutyo biragorana nyine kurera umwana nyine tu ndaheza ndavuga ati giye wereka nemere mfunge kamayi umwana barererwa he mu rugo kuko njya gufata umwana akiri uruhinja amufata nkajya kumujyana mu buzima butari bwiza ntago umwana wanjye ari gukura fresh kandi mu gihe nyagasane yari amaye amahirwe y'ababyeyi kandi ababyeyi barakiriye umufasha wanjye kuba bamufasha ibintu byose ndavuga ati n'ubundi uriya naze tube turi kumwe mu rugo abari mu rugo nyine ariko ngiye ubwo nabaga he muri genyero kuko ntago nabanaga na mama yake nyine tu wene naramushyize home ngiye nkahigira imihanda ibyo mbonye nkabizana home nyine ngo rero ukuntu nuko byaje kugenda bikomezanza kujya muri crise nibwo hit yaje kuza duceri dutangira kuboneka ngenda ndushaho kugenda mbona ibiceri ariko noneho abantu rero noneho ariyo ya content yaje kuza abantu baje kugira yingeri bajya babona mama yake wenda ari home bagahita baza bakamusaza bakamubwira amagambo nka miliyoni ati umugabo yarakaje ati ibi nibi ugomba kuzamura buriza mwitangaza makuru ugomba kuzamushyira hanze ukamusebya kuki atagushaka ibi nibi kuki yaje kugushakira home ariko ibanga bebe yararize mwari muri njyewe nari narabimubwiye tu njyewe namubwiye ati we nubwo uri home sibyo nubwo uri mu rugo tuza njye nshaka ibiceri njye nimba n'ubushobozi bwo kuba nagufata nka kuzana mu rugo rwiza tuzabana nanjye mfite ubwo bushobozi nawe duhuze nyine ube washaka turere umwana wacu nyine bebe nuko nguko nanjye kumureka ubwo mu minsi yeje bundi rero ubwo twari kwakuza cya kiganiro abantu bamaze iminsi bayomba nanjye umwana w'umukobwa ndangije ndamuhamagara ndamubwira tuze kunsura unzanira umwana ndamukumbuye uwo munsi yaje mu rugo
ndamubwiye ati banza wowe ugere mu cyumba banze uhindure n'imyenda nambare n'agakabutura n'agasengero banze ze tuganire neza ubwo baricaye ubwo akicara mbanda ari se cyangwa igikondo igikondo banda muzimaniye tuba turacirinze ndamugata ku ngiye mba nkumbe no kurya n'ibiryo rega n'umugore atetse ndamujijisha abarapise amasaha baramufasha araho ngaho ya masaha saa 3 amasaha kimara kumurengeraho bwakiye mu gitondo mugatuzi noneho nibindi atirijoro ngewe uyu munsi chat umugore nta nubwo uri buncike ubu birarangiye ngiye mfasha umwanzuro nuko nguko ni nahise mfata umwanzuro kwishakira umugore titatu ubu tugiye kumarana n'ameza ahubwo agera nko muri abiri nuko byaje nuko Sky2 agiye kuza ameza birarongoye je nari yongoye je nafasha umwanzuro ku giti cyanjye ngewe uwo munsi yaje kunsura bukeye mu gitondo ndangije ndamubwira ati ubu uzi n'ikindi ndamwatuzi n'ikindi ubaka kanya ubaye umugore wanjye ntago uzongera kuvaha nzajya njye ibiryo watetse ngiyewe ugomba kugumangaha zira rompo popo z'abantu birirwa banzanira nkweza abo ngiyewe ndi kugata igito kanje gumangaha bibe kibi cyo gihumbi tugisangire bibyo bibiri tubisangire nimba nanakubiswe nta hari yo kurya utuze kuko nanjye ngiye ubuzima ndimo nanjye nago ndi umwana wo mu gasone nago ngiye kafashwe niko nyiri kwihiringa tugomba gufashanya ubuzima tugomba kubanamo nimbona amafaranga tuyasangire nimba tabonetse duheze ubwo rero mba numva bavuga ngo nta by'igikwe ngiye w'igikwe nzagikora kuko nimba narashatse umugore ejo nejo bundi ushobora kubona yago Imana yaneye inkunga nkabona amafaranga aguhamagara ati ngiye umwana w'umukobwa ngiyewe twikundaniye tumaranye imyaka irenga ingahe rero umuntu twakundanye 2014 kuba tugejeje imyaka rero nge nawe tukiri mu rurove urumva ubwo rero urumva yuko Imana nikomeza kunsunika nkabona ibiceri Sky2 nzahita mujyana no mu rukiko na bibi bitiba igikwe kibe noneho babandi biyahuza utugambo bavuga ubugambo bwa nkwenkwe hite mbabwa ati mufate kidori tuzahure nyuma y'iyi ndirimbo yego iryo joro ryatumye ubyuka afasha umwanzuro ni joro ryaranzwe niki ko wumva ari joro wagomba eh waraye uritekerezaho uravuga ati ariko ibi bintu buke mu gitondo ufata umwanzuro kweri niki tubwira ikintu cyatumye wumva kwe gufata umwanzuro muri icyo gihe yeah ukuntu byagenze sasa umwana umwana nyene tu buriya umwana mbanze nanacyahe n'abasore abasore bihakana abana babo bafite ibibazo bikomeye buriya iyo wihakanye umwana umenya agaciro kiwe uyu mwana kuraye mu gituza tu njye umwana nabonye buryo umwana yaje turyamye mbona umwana ukuntu yanyishimiye nkabona ndi gusoka gasara ndavuga ati ibyo byose guhora nibuza ibyishimo muri njye eka mfata umwanzuro ngiyewe ngumane n'umwana wanjye ndebe n'imico yiwe buranimba mana nimba naragize amahirwe yo kuba nabona ababyeyi bakandira batarigeze banjugunya imihanda batarigeze bamfata fo bende ubuzima akaba ari bwo butuma ngiyewe nshobora kuba najya ku muhanda yago ntago ubuzima Sky2 nabayemo ngomba kubwifuriza umwana wanjye ngiye ngomba gushaka amafaranga ku kibi n'icyiza urumva ngiye pa ku mwana wanjye abayeho neza nkamurinda ibi umwana wanjye akaziga ku kigo cyiza akazabaho neza already man rega ibi nibyo binkwiye ngi binkwiriye ni ibi ngibi nuko ba ndi kumwe n'ibyishimo byanjye ndi kumwe n'umugore wanjye n'umwana wanjye ibindi rero shayago nakubwira ko ibindi rwose ntago najya kugondoza imana ubwo imana nibona yuko Sky2 nkwiriye kugafata nkwiriye kuba nanjye naba nk'izindi ngati muzindi bizaba ubwo nabwo ibyo nyagasana zaba yarapanze n'ibyiwe nanjye ubwo ibyanjye ngomba kubipanga ahubwo nyagasana akabigiramo uruhare dore ko ufite n'indirimbo imaze iminsi igiye hanze aho busaba imana uvuga ati imana uzampa ibinkwiriye iriya bayita isanamitima iriya ni indirimbo iri gusana imitima y'abanyarwanda benshi umuntu aba acyumva indirimbo bita ibinkwiye akavuga ati se uyu mwana yari yaragiye nkamubwira ati abantu bagize gutya banjugunya muri adobe abandi bashaka kunjugunya muri toilette ya metero 1500 urumva atuwiteka bakinze ukuboko aravuga ati mungu wanjye Sky2 nagusize amavuta meza y'ikimuri ntago rubanda rwagucishamo ijisho nta muntu wakubonamo imboga mu menyo ati Sky2 isohora akaririmbo bita ibinkwiye kagenda gasa n'imitima y'abantu benshi urukundo rwogere mu bantu abantu bareke kwifuza ibitari ibyabo bajye banyurwa n'utwabo uwo niwe Sky2 niwe unyurwa na tumwe twiwe duke twiwe
kandi uzi no kudufiringa uzi yo mfite uduceri twanjye ducyo kuntu mba nagigiye mba ndi kumwima cumwe utabaho ono ndi kumwe no na mama yake ubuza ki iryo ndiho byo bibabwira sha bebyo barabure jubarabura sha sando ano warukimo kudutera story skate bangoma ko gufasha ibyari ryajuru buryo yataye mu bihano uri amusore mwakundanaga icyo gihe wenda reka dukomereza aho ngaho icyo gihe muva kwa jire muratashye mugeze mu rugo muri we wumvaga urukundo kuri Sky2 rukimeze nkuko rwe rumeze mbere cyangwa waravuga atereka ngerageze ndebe ko yisubiraho oya byari bimeze nkuko byari bimeze mbere kuko nge nago nigeze mwanga uwo musore se mwakundanaga gute ni kwa kundi nyine ni kwa kundi uvuga atereka niyibagize wa muntu ukabikora ariko bikanga nose Sky2 niki kidasanzwe yakweretse cyangwa yagukoreye cyatumye wumva nubwo uri kumwe n'undi muntu ugira ngo wiyibagize Sky2 ariko ntibirimo gukunda icyo kintu niki ngiye kintu cyatumye Sky2 numva ko arenze abantu bose sinavuga ngo ni kuri uriya musore no ku muryango wanjye arabarenze kuva navuka kuva nabaho nyine niyo muntu wambaye hafi niyo muntu watumye nicyo ndicyo izisaha niwe navuga ngo wabigise mu ruhare cyane ntabwo biba byoroshye hari benshi batubona wenda turi kuri kamera turi kuri za micro ariko ababa batuzi neza nibo bashobora kudusobanura hari abantu wenda mwajyaga mubona Sky2 yirirwa mu ma interview yikubitira swagize hari ya vibe ze mukavuga muti buri Sky2 niko yabaye ariko Sky2 ni umuntu w'umugabo Sky2 ni umuntu w'umugabo kuko kano kanya turi muri kino kiganiro uwo babyaranye umudamu bari kumwe kano kanya arimo arabishimangira wowe ushobora kunyura ku ruhande ukajya gusobanura Sky2 utanamuzi kubera kwenda mwahuriye ahantu mu kabari cyangwa ahantu mu kirori dore umuhamya mwiza wa gusobanura Sky2 ukabyumva barakundanye igihe kiragira baratandukana uyu munsi barabana ndagira ngo wumve bajya bavuga ngo ntazi bana zidakomanya amahembe hari byinshi banyuzemo bibi hari na byinshi banyuzemo byiza ariko ubumuntu ndetse n'ikibahuza cyaruse ibyo byose ubumuntu ndetse n'ikibahuza cyaruse ibyo byose ni nayo mpamvu uyu munsi Sky2 akiri kumwe na Sandrine urukundo rwawe na Sky2 rufite icyo rwabyaye rwabyaye dop boy hano turimo kubona rwabyaye umuryango rwabyaye ibyo abantu barimo kubona kano kanya niba Sky2 ashobora kuvuga ati ndamukunda kiragi nayo naramukundaga kandi namwitayeho nawe ukavuga uti Sky2 naramukundaga ibyo bambwiraga ntabwo nabyumvaga ibyo uko banyerekaga ko nta kintu azamarira ntabwo nabyumvaga ni ryari wageze ukabona ko ibyo abantu barimo kukubwira bishobora kuba ari byo nta munsi nigeze mbibona kuko nta kintu navuga kuko nta kintu yigeze ankorera nge nigeze kumva rimwe numva ngo skatungo yataye ngo umugore ngo n'umwana ntago yantaye none se umuntu yaba ni bake babikora ubundi nta muhungu ndabona ufata umukobwa yateye indanga mujyane iwabo ngo ajye kuhaba narahabaye ndahabyarira nahavuye umwana ngana gute se yarakuze rero ntago nta kintu kibi numva yaba yarankoreye ntacyo nzi pe usibye gushwana ntago byabura nitwatuntu turaho ngaho tutanashinga Sky2 hari ikintu wakomoje cyo kuvuga ngo abasore bihakana abana babo ndetse n'abasore banga gufata umwanzuro ntago ndi bubyite risk kuko hari ababyita risk ngo ngiye gufata risk ngo ndongore ntago nge mbifata nka risk ahubwo mbifata nk'umwanzuro wa kigabo kuko kurongora ntabwo ari risk ahubwo kurongora ni umwanzuro wa kigabo abasore bihakana abana babo wabikomojeho message yawe kuri bo yaba ari iyihe yago ukuntu ibintu bimeze buriya ku musore uyu bagatererana abo bateye ari anamakosi kuko buriya nge mbifiteho experience yego ndende tu kuko nimba wumvishe mu kiganiro ukuntu byagenze mukobwa iyo mubyaranya kenshi na kenshi sibyo ntago hajya buramo utuntu tw'utubifu two kuvuga ngo ibi ni utuntu nk'utwo two kuba watekereza kuba wakihakana umwana yes bibaho nyine hari n'abakobwa bafite izo ngeso zo kubeshya batipe ko babateye amada kugira bakunde babarya inote bibaho nyine tu
ariko nyine nawe hari igihe ubuziko ufite facts zo kuba uwo muntu ibyo ryo byose wamuteye inda nyine tu yego kandi ukumva yuko ugomba kumufasha buraya go rero njewe amahirwe nagize atandukanye benda n'abandi bajama njewe nakuranye umutima w'urukundo tu njye nubwo ndi umugangster abantu buriya bamfata ukundi kuntu buriya niyo mpamvu njye nkunda gukoresha izamu mvuga ngo housing irashukana wo kumbonesha maso wo uri kureba YAGO TV show Sky2 ntandukanye nuko ntekereza Sky2 ntandukanye wowe na Sky2 ubona mushobora guhurira mu mbara ari kunyinyira inkuru bindi Sky2 atandukanye mani na wa muntu wowe wirirwa ushaka gufata nkaho ari umwana muto ukiri gukamba kamba oya ntandukanye na babasore bacyambara boxers zawa naume urumva urumva njewe urumva njewe kabisa mani ndundi muntu tu nje ndatandukanye urumva Sky2 ndu umuntu ugomba gufukuba gukunda inchingano zanje eh niko ne yago nese mama yake ntabikwibwiri nizere ko abantu nono bari bafite amagambo bavuga ngo naramutaye dere nguyu nawe nawe noneho ngaho hari nabivuge ya ya yamazi yanabivuze yanabivuze yabivuze na nje nta mutima mubi wanje yago urumva cyambere nje ni ukuba inchingano zanje Sky2 ngomba kuba nzubahiriza benda nta bya mirenge mfite ku buryo navuga ngo benda ibi bya mirenge mfite benda ngo bizankorera ibi nibi nibi oya ibintu byose ni ugushakisha sibyo mu gihe nawe hari arabibona ubuzima nyine ko turi no muri covid ibintu byose ni ukwihiringa ariko ibyo byose mfite icyizere yuko nyuma ya covid cyangwa se no muri ibihe abakire barahari barabizi ko Sky2 nzi gukunda umurimo njyewe akazi kose ngomba kugakora nta kibazo njye mfite icyambere niko n'umukire ugomba gukenera Sky2 agomba kumpa ipeso nyine akampemba neza anabizi uko nyine umuntu agiye guhemba afite izindi nshingano Sandri turacyafite ibibazo byinshi byo kukubaza kuko uyu munsi ntabwo turinjira noneho nyirizina mu buzima bwo mu rugo kuko ubuzima bwo kuba umusore yatera umukobwa inda akabyara akamuha umwana mwiza nk'uyu nguyu wo haye Sky2 n'ubuzima butandukanye n'ubuzima bwo mu rugo kuko bijya bishoboka ko wabyarana n'umuntu ariko ntimubane bijya bishoboka ko wakundana n'umuntu ariko ntimubane wowe mwabanje step yo gukundana hazamo ibibazo muratandukana murongera kandi murakundana haza no kuvamo umwana mwiza nk'uyu nguyu dog boy Sky2 yakomeje kuvuga ngo na album natwe rekwe ndatuvuge gutyo haje kuvamo album nziza nk'iyi ngiyi nzi neza ko abantu bose badukuriye kuri YAGO TV show ndabizi neza ko ino album bayikunze kuko nange nayikunze dobo hindukira umbwire niba ko kino album mutayikunze ndeba hariya reba hariya dobo hariya eh wabonye hariya none ukuntu Sketa afite umuhungu mwiza cyane eh yimuzanire zani yo telefone umuhungu mwiza cyane kabisa nzi neza ko abadukurikiye nabo bakunze uno mwana w'umuhungu ibyo byose rero byo kubana bisumba ikindi kintu twaye dushaka kubonesha amaso kubera ko Sky2 uyu munsi hari ubuzima amaze kugira nawe hari icyerekezo cy'ubuzima ubona mumaze kugira muri kumwe mwese kuko icyerekezo cy'ambere cy'ubuzima ni uyu mwana w'umuhungu wanyu kuko niwe mureberera niwe mwitaho umunsi kuwundi niwe utuma muhangayika niwe utuma mwishima niwe utuma mwumva muvuga muti ejo tuzabona iki ejo tuzakora gute ese umunsi wacu ugomba kuzagenda gute kugira ngo dushimishe byibuze umuhungu wacu ibyo byose rero kubera ko tugifite byinshi byo kukubaza ndetse na byinshi byo kuganira nk'umuryango wa Sky2 munyemerere Sky2 unyemerere iki ngiki kibigice cy'ambere nk'umukuru w'umuryango ndumuranyumva unyemerere iki kibigice cy'ambere cy'urukundo rwanyu cy'urugendo rwanyu by'umwihariko mu rukundo Sandrine nawe unyemerere iki kibigice cy'ambere tuzongera tugane mu gice cya kabiri ariko igice cy'ambere ndagira ngo tugisoze muri ubu buryo Sky2 ngendeye ku rugendo rwanyu rw'urukundo ngendeye ku rugendo rwanyu rw'urukundo mwagiranye wowe na Sandrine abantu bakabacinege ari benshi ibitero bikanyura kwa Sandrine ibitero bikanyura kwa Sky2 ibitero bikanyura n'ahandi hatandukanye ariko bikabageraho ndifuza ko abakunda Sky2 ndetse n'abakunze uno muryango tugira ikintu dukora uno muryango ntabwo mbivuga kubera ko Sky2 yabintumye cyangwa umudama yabintumye ni ikintu kinjemo kano kanya numva dukwiye kugira ikintu tubakorera byibuze babone ko tubakunda kandi mu buryo bw'urukundo nyarukundo niba ufite ikintu runaka wumva
wafasha uno muryango reka nihereho uno murya Sky2 famiye yawe nyemereye 50,000 urakoze cyane ni support kubera umwana w'umuhungu mwiza mwibarutse ni support kubera ukuntu bacineje sando agakomeza akakunambaho ni support kubera ko bakomeje kugucineje ariko wowe ntubyumve kuvuga ngo reka nongere mfashe Sandrine reka nongere nibuka urukundo rwanjye rwa mbere yagorega ikindi kintu ntago wafata umwana w'imfubyi sibyo deja uyu ni nikinege sibyo nikinege mu rugo numva niwe mwana mu rugo babyaye wabo babyaye nyine tu baramusiga nyine ubwo urumva njye nawe twawe turi abana bakwashangazi we yagiye ambwira amateka menshi yagiye acamo nyine ukuntu yagiye abantu bamwirukana ambwira uburyo yabanaga na shangazi waramwirukana yambwiye ibintu nka miliyoni nago burana ajya gufata umukobwa ngo mwigiye mukundi cyangwa se nawe nkuko yabikubwiye ngo twamenyenye 2014 ntago naba narafashe umwanzuro wo gufata uyu mwana w'umukobwa ngo ngiye mujyane mu rugo muho umuryango ari uko mwanga ngiye yampaye yambwiye true story y'ubuzima bwiwe ndende arambwiye Sky2 ngiye ndi mfubye urumva ntababyeyi ngiri wacu bambye ndi umwana umwe urumva ati umuryango wanjye ntiwigeze unkumbura ntiwigeze unkunda aho no hose ahantu hose najyaga kuba mu muryango baranyirukanaga ubwo urumva ngiye rero nanjye akimbwira ibintu nk'ibyo umwana w'umusore uzi guhiga amafaranga none ngiye kiragihe nari ndi ku muhanda nari ndi kureba ubuzima abantu bose bari kubamo none ngiye mfite n'amahirwe wende yo kuba nagera kuri street nkaba nabona ibyo bitanu mvuga ati ibyo byose ngiye wenda cyafite home nimba mbonye bitanu nshobora kuba nagera mu rugo nkasanga kwa mukecuru imvangira hari ibintu birahari uri amwana w'umukobwa mugiye namushyize muri iriya ghetto ngiye reka nkomeze mufashe murindi kibi ngiye urebye nka sando uyu ngiye uburyo mufata tu sando ni umugore wanjye urumva ni mushiki wanjye none ikiyongereho ngiye ndi papa wiwe nkaba na mama wiwe kuko agahinda kiwe n'ibibazo byiwe byose n'umujinya wiwe n'ibiki byose ninjye bitura nta wundi muntu ajya gutura ibibazo byiwe kuva n'icyo gihe twaratandukanye ibibazo byiwe byose ninjye yazaga kubitura ninjye yazaga kubwira Sky2 ibi n'ibi umva rero umwana w'umukobwa bitewe n'uburyo ngiye nawe twagiye dukundana n'ubuzima twagiye ducanamo hageze igihe nge nawe tukajya dupfa yuko akunda kunzanira ibibazo byiwe yego ariko noneho nkabasha kumushyira ku ikosi urumva kuko buriya nanone iyo umwana w'umukobwa ngiye mvuka mu bakobwa gusa abana b'abakobwa ndabiyiza ibintu bakunda sibyo nagerageze kumushyira ku ikosi kugira ngo amenye ikintu bita kubana n'ubuzima ubwo aribwo bwose bwaba bwiza cyangwa bubi bwaba bubi cyangwa bwiza hari n'igihe njyewe namuherezaga nk'ibihumbi nka bitanu nkamubwira ati ibihumbi bitanu nguhaye njyewe ugomba kuzongera kumvugisha hashize icyumweru kuko nanjye nta kindi kintu mfite ariko ikintu namukundiye nubwo iryo kose nakundaga kuri mushyiraho iryo kose rya nawe ubaka kanya akubwira yuko byatumye ama undi muntu kuko aka kanya sando ubu aka kanya ngiye gufata umwanzuro wo kumuzana mu rugo yego nabonaga yuko nyine ari umuntu uzazana amahoro muri mu rugo iwanjye uzanzanira iterambere sibyo nawe namubwiye ati kandi ngiye bagomba kunyurwa n'ubushobozi bwanjye ntago Sky2 aka kanya babana ari umwana w'umusore ufite impangu cyangwa se ufite ibyo ba data bansigiye cyangwa ibyo bama nta kintu nifite ndacyari kwikaraga imihanda gusa nubwo nakikaraga ntago benda dushobora kuburara dushobora kubwirirwa ariko ntago dushobora kuburara yego sibyo ntago najya ngo mwizeze ibitangaza ngo nzamuha ibi n'ibi ngo mubwire ngo nzakugura amamodokari nzakujyana mu mahoteli nkuronshinge nkukorere bimwe izindi ngati zikora oya nge ntago ndi sugar daddy ntago ngiyewe nzakubonera ibintu nka miliyoni ibyo mfitiye ubushobozi nk'umuntu twakundanye Imana nidushyigikire inshuti zacu zidushyigikire nanjye nawe Imana tuyisaba umugisha tubane mu mahoro witeka zatubashe kudufasha nge nawe dutere imbere sibyo nanjye nibyo mba mwishimye ijambo ryiza kandi rikomeye Sandri reka nkubwire ngo komera kandi Imana yakurinze ukabugeza uyu munsi Imana yatumye utandukana na Sky2 igakomeza ikakurinda mukongera mugahura Imana yatumye wibaruka uno mwana hari ababyeyi benshi bitaba Imana barimo kubyara hari ababyeyi benshi babyara ntibabona abana babo ugasanga aheruka byara ariko we yahise ahasiga ubuzima umwana akabaho hari ababyeyi benshi batigeze bagira amahirwe yo kubona yo gukikira umwana w'umuhungu nk'uyu nguyu
umwana mwiza nk'uyu nguyu ngo akure abe ageze nk'aho uyu nguyu yageze reka nkubwire ngo ubuzima bwose wabayemo ubuzima bwa gipfubyi hari ijambo Sky2 avuze rikomeye cyane avuga ngo ngewe na acting cyangwa se mba numva ngomba kumubera papa kandi nkanamubera mama ndetse akanaba mushiki wanje ibyo byose ubikaraga byiteho urebe nibihe byose mwabanyemo uzahita urahita ubona igisobanuro cy'ibintu avuze kandi nkubwire ngo haraho arimo yararimo bivuga mbono ugiye kurira reka nkubwire ngo komera imana izakugeza kuri byinshi kandi imana izabafasha nk'umuryango naye nimo mvuga rero kuri support niba kino kiganiro kigukoze ku mutima reka tugire icyo tumarira uno muryango ndabigusabye wowe uri ahantu ntazi hatandukanye waba uri muri Amerika waba uri muri Canada waba uri mu Rwanda waba uri Uganda Kenya Tanzania n'andi hatandukanye upfa kububonye kino kiganiro ukaba wumva runo rurimi ndabigusabye bura nitujya gusaba abantu gufasha ariko natwe ese twebwe twabafashije iki cyangwa twatanze iki ne mpamvu vuze ngo bitewe n'urugendo mwakoze bitewe n'ubuzima munabayemo uyu munsi Sky2 nta kandi kaza afite akora umuziki wa muziki nawo musaba amafaranga bigaragara ko ntabwo ubuzima ari bwiza ntabwo ubuzima bumeze neza niba tarabona abantu bagira ngo wenda nko muri batanu cyangwa batatu yamamariza bamuha amafaranga bivuze ko mubayeho ku bugenge reka dukoreshe iyo mvugo moyo kubugenye moyo kubera imana mubayo kubera ko rwa rukundo rwanyu rutuma imana hari iki bakorera mukabaho so rero niyo mama narimvuze ngo kuri support yanjye mbemereye 150,000 hanyuma n'umuntu dukurikiye Sky2 ugiye gutanga nimero y'umuryango nimero bashobora kunyura bakabona mama w'umwana nimero bashobora kunyura bakakubona nimero bashobora kugira ikintu boherezaho niba hari abafite hari abagiye kugira icyo batanga nimero ya telefone unatubwira amazina ibaruyeho bahite banayireba hasi muri script barahita bayibonamo hanyuma nimero yanjye nk'ibisanzwe tu ni 0788 940 11 90 0788 940 11 90 amazina ni ya yandi ya wa mwana wasizwe umugisha ninge muntu witwa neza muri iki gihugu witwa nde hahirwa abasenga Timothy ninge muntu witwa neza rwose nimero ibaruye ku mazina hahirwa abasenga Timote iyo nimero kino kiganiro tukimara kuvanga tugiye kukeditinga iyo nimero iraza kwakira 150,000 by'umuntu witwa Nyarwaya Inosa ari we ngewe support yange ndararanyitanze mbere ko kino kiganiro kinasohoka urararu yibonye hanyuma nizeye ko tuzagaruka hano muri part 2 byibuze utubwira uti kubera cya kiganiro twakoze dore umumaro w'ikiganiro twakoze nguyu nitugakora ibiganiro ngo birangiriraho nicyo ngira ngo utahugomba ubwo uwo muco ndashaka pati tugomba kuza kunsura tukateka umuceri ukaza tukagura ji tukicara tukanasangira tukinjira mu nzu kareba ibyo umuntu amaze kugeraho yego turi no gusangira dusangira mubwira ati dore ubu ndimo ndarya tumeze neza kandi ibintu biri kugenda neza ariko ene ariko je nsigaye mfite na platform zimeze neza kampani ziri tayari zangero tugakorana tugakora marketing nkuko njewe nzi no ibyo bintu bya marketing mfite na experience kuko mfite experience ni wakigera y'umwaka nakoreye kampani ya Mika Fashion ndayidevelopanye igeza kure bakakanya nanze kurenuvera contract yabo yindi kubera ikibazo cya salary n'inshingano ninjiyemo nyine tu bari salary nafataga itaranyemereraga kuba natunga umuryango nyine tu binsaba kuba nyine ngomba gutangira kwiringa anyway company nyine ubu ngubu ndi free agent ubu company zishaka Sky2 dukora akazi hanyuma niba koko ufite uwo mutima niba hari n'icyo ufite guhera ku mafaranga ayo ariyo yose ufite rwose wakohereza 500 igihumbi 2,500 10,030 kugera ku mubare rwose wicyo wumva wifuza gutanga nimero niyo ngiyo iri muri mobile money urayibona ku kiganiro hanyuma uri hanze y'u Rwanda ushaka gukoresha wenda wakoresha word limit cyangwa se ugakoresha telegram cyangwa se western union ndabizi neza ko iyo nimero nina iri kuri whatsapp wamwandikira niba ari Sky2 ukamwandikira wamara kumwandikira ukamwoherereza agapapuro kariho ubutumwa wohereje akajya ahantu hari western union cyangwa se moneygram ubundi akabikuzwa butumwa nkazagaruka byibuze hari icyo tumaze kumukorera kubera kino kigano ni wumva urugendo rwabo nawe wenda bizi neza ko uri buze kubikunda cyane kandi ukabashyigikira reka tuzabone Sky2 akora ubukwe reka tuzabone Sandrine yambaye agatimba tuvuga bavuga bati ya myaka twakundanye
ntabwo yigize ipfu busa reka tuzabone Sky2 dutumira tubwira ngo fite ubukwe inotariki tuzamushyigikire ndabizi neza ko ibyo bintu nabyo bizagerwaho Sky2 reka ngushimire ko wabaye umugabo reka mbigushimire nyuma yuko abantu bakubona mu yindi sura kuri kamera ndetse na micro bakakumva kuri radio bakakubona kuri televiziyo reka ngushimire ko wabaye umugabo kuko wakoze wakinye rero rikomeye cyane yo kumenya ko Sandrine ari impfubyi kuvuga ngo reka mube hafi mu buzima buke cyangwa se buto mfite reka mube hafi Sandrine reka ngushimire ko byibuze wahaye agaciro ubu muntu wasanganye Sky2 niwumva amabwire niwumva amagambo bakubwiraga ni imbobo nimbwa nkuko wabivuze nakabwa nakantu karaho ayo magambo yose ukayarenga ukibuka ko Sky2 ari umugabo reka mbigushimire warakoze hanyuma rero zongeye duhure muri part 2 tuganira ibindi bitandukanye n'ibyo uyu munsi kuko ndacyafite ibibazo byo kubabaza kubijyanye n'urugo byifashe gutse mu rugo ese ko ntazibana zidakumanya amahembe mubanye mute ariko ababibona barabona ko mubanye neza reka ngushimire cyane Sandrine nawe Sky2 ngushimire cyane zongere muri part 2 kandi mwakoze kuduha karibu mu rugo Sandrine mwakoze mwakoze cyane Sky2 yes wakoze cyane mana urakoze umusaza kandi mana guha umugisha abakunzi banjye bakomeze kugera kuri channel yanjye YouTube ni Sky2 abagaye hari indirimbo yanjye shasha biti binkwiriye bakomeze kuyisupporting gere hejuru Sky2 anantera peace kuri Instagram ni Sky2 abagaye komeza gufollowinga bundi tugakomeza kwiterera imbere induru zikakomeza zivuga ubu ngubu ngiye kugera muri system yo kuvuga ngo abanzi banje bagiye kuba abafana banje ahubwo mfite ubwoba bw'uko abakunzi banje bazahita baba abanzi banje nibatangira kubona hahiye babona ibintu bibiri bari kubona ibintu biri kuza ku yindi revu uwo mwanzi satani ndamwirukanya mbabarire nakoze nakoze